Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dushimire Allah, mbere na mbere kwanza dutangije izina rye, kubera ko ari gusengwa mukuri ko gusengwa. Dusabire n'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amahoro n'imigisha ya Allah ko byamusakaraho. Al-qawa'id al-ashara li hifdh al-mutun al-ilmiyya. Reka tuganire hamwe kuri aya mabwiriza agera ku 10 yagufasha ndetse nange yamfasha mu kugira ngo tubashe kugera ku bumenyi bw'idini yacu y'Islam. No mu kubufata mu mutwe kubera ko abenshi twiga byinshi ariko tukabyibagirwa ese ni gute dushobora kuba ubumenyi twabuzirikana kandi tukabuhorana igihe cyose ntitubashe kuba twabwibagirwa mu buryo bworoshye cyane icyambere wowe unkurikiye nicyo bita al-ikhlas icyo nicyo cyambere kwanza ibikorwa ukora n'ubu bumenyi ushaka warukwiye kubanza gutekereza ubundi urabushaka kubera iki iyo wamaze kwishyiramo ko ubushaka kubera Allah icyo gihe bizakubera byiza Nigiye cyose uzaba ufite umugambi kubushaka kubera ikindi kitari Allah nta musaruro uwari wose uzagira gute uzabonamo Icyambere rero ni al-ikhlas wal iltija'u ila Allah subhanahu wa ta'ala bidu'aihi ugomba kuba ubu bumenye ugomba kwishyiramo yuko ubushaka kubera Allah ndetse ukerekereza kuri Allah subhanahu wa ta'ala ari ushaka ugakomeza no kuba wamusaba kugira ngo agire gute agutere inkunga cyane icyo ni icyambere gifite imbaraga kuruta ibindi byose gusaba Allah kubera ko we ntacyo wakwishoboza udasabye Allah subhanahu wa ta'ala icya kabiri nicyo bita luzumu ta'a wa tarku al-ma'asi no gukora ibyiza gukora iby'Imana yagutegetse ukaba ari byugumaho ukareka bya bindi Imana yakubujije mu bintu bishobora kukubuza kugera kuri bwa bumenyi ushaka no gukora ibyaha iyo ukoze ibyaha Allah subhanahu wa ta'ala funga umuryango w'ubumenyi ntubashe kubugeraho nkuko bisabwa iyo wumva Imana ukareka nibyo yakubujije Allah subhanahu wa ta'ala gufungurira imiryango y'ubumenyi ushaka ikindi kandi waqtiranu al-ilm bil amal ndetse nabwa bumenyi ubashe kuba wageraho ukabukurikiza mu kubukoreraho ibikorwa ni ikintu gikomeye cyane ibikorwa bijyanye n'ubumenyi bwawe kugeza ubwo umwe mu masaba aratubwira ngo inni la ahsib mukuri ngewe mbizi neza mfite n'ikizere ko anna ar-rajula ko umuntu cyangwa se umugabo cyako umuntu muri rusange yansa al-ilma bidhanbi ya'maluhu kumuntu ashobora kuba yakwibagirwa ilmu kubera icyaha kimwe yakoze ikiro ni cya kabiri gukorera kuri bwa bumenyi bwawe bikurinda kuba wabwibagirwa ukirinda ko hari aya wasoma uretse kwishyira mu bikorwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu atubwira yuko ntago bajyaga bafata aya 10 ngo bajye kuzindi uretse ko zazindi 10 babanzaga kuzishyira mu bikorwa bityo rero nta kintu gishobora gusakuzana thabatul ilm gutuma bwa bumenyi bubasha kujyamo neza ntubwibagirwe vuba nko kurangwa n'icyo bita gushyira mu bikorwa bwa bumenyi wabashe kuba wagira ikindi cya gatatu ikhtiyarul makan gutoranya ni hehe bwa bumenyi bwigira ni hehe wigira ahantu hatuje ahantu hatari urusaku icyo nanone ni kimwe mu birebwa kugira ngo bwa bumenyi washe kuba wagira gute wabugeraho ndetse n'icyo ufashe mu mutwe kugira ngo burya kijyemo neza nuko wicara ahantu hatuje ikhtiyarul makan wazaman no gutoranya igihe cyiza bityo rero igihe ndetse naho ugiye kwigira ni ibintu bibiri birebwa ntabwo ari uguhinduranya ibihugu ushaka ahubwo gushyiraho igihe ukavuga ati ngewe ba'da al-fajr nibwo nzajya niga bwa bumenyi nibwo nzajya mpifaza Quran nibwo nzajya niga igitabo cya hadith ugatoranya igihe runaka uzajya ukoreramo mu kuba wafata bwa bumenyi mu mutwe ikindi cya kane abayisilamu al-ikhtisaru ala tabaqatin wahida kwirinda guhindaguranya no kuvanga urugero niba ari Qur'an uri kwiga cyangwa se uri gufata mu mutwe ukavuga ati ngewe ku munsi niba nzajya mfata page imwe ugakomezanya niyo gahunda niba ari igice cya page ugakomezanya niyo gahunda no kuvanga ukirinda guhindaguranya buri munsi amanywa nijoro ukavuga ati uyu munsi urugero uraje usomye impapuro nyinshi ejo ntusomye maze ukwezi kose fata bike ari kugira gahunda ihoraho kandi isa idahindagurika icyo nacyo ni ikintu cyiza cyane niba ari hadith uvuga ngo ni hadith eshatu buri munsi wallahi ni wirinda gusiba nyuma y'umwaka uzasanga ugeze ku kintu kinini cyane icya gatanu abayisilamu nicyo bita barura tutasihih qira'ati almatn qabla hifdhihi hakenewe nanone ikintu cyitwa kubanza kugenzura bya bindi ushaka gufata mu mutwe niba uri kubisoma neza hari benshi tuzi cyane basomye hadith bazifata nabi kubera ko ubwabo no mu kuzifata ntibari bazi no kuzisoma nk'uko zimeze hari benshi bahifaje Qur'an wenda urugero bakayihifazi bakayifata mu mutwe ariko ugasanga afitemo amakosa limadha kubera ko ntago yagize amahirwe y'icyo bita irshad cyangwa se kwerekerezwa bakwerekezwa bamubwira ati soma gutya kosora hano ni byiza nanone gushakisha umwarimu kwigisha akagukosora ugasoma ibyo wizeye icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane ibiro bitanu niyo twabigarukiraho wenda Allah subhanahu wa ta'ala ubutaha azadushoboza tuzafata ibindi ariko ibingi bitubyita
yabitewe cyambere al ikhlas kuba ubikubishaka kubera Allah bwa bumenye ushaka ndetse addu'a ugasaba na Allah subhanahu wa ta'ala cyo ni ikintu gikomeye cyane ikindi cyakabiri no gukora iby'Imana igutegeka no kureka iby'Imana ikubuza kubaha Imana icyo ni igituma ubumenye ubasha kujyamo icya gatatu no gutoranya igihe ndetse naho ugiye gushakira bwa bumenye icya kane no gushyiraho gahunda ihoraho idahindagurika icya gatanu tuvuze no gukosora ibyo usoma ukabyiga ubyizeye ko ari ukuri wende ibindi bitanu Allah nadushoboza tuzabiriya muri indi somo dusaba Allah ko yaduha gusobanukirwa wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.